Birabikora fresh kabisa. Aho ewa. Maniga. Njyewe nyine mba ndi kwitembera, ahubwo mwana mba numva ubushomeri bunye. Ufite akazi se? Sesha, ubu ngubu nde wabona mba mfite akazi ma? Ngiye kuba akazi noneho gatwika mwabana. Umva, akazi ndi bubahe. Umva, akazi ndi bubahe, nimukicanga nabi birabareba. Ngiye kugenza uriya mukire. Reba, wakibonye kiriya gipangu? Kiriya nicyo. Ngiye kugenza uriya mukire. Nimara kumugenza mwenda ndasifura. Kira gutyo. Muhite muza mukurikiye signal. No muze mwinjire mu gipangu kandi mugire vuba niba bafata akazi yako. Undi ukimara gusifura turahita twinjira. Umva, ninsifura muhite ko mwinjira igipangu, reka ngere mugenzi umukire wanjye tumenyeranye, nta kibazo gihari. Uba wizeyemo boro ntaguhanya ko Umva rwose, wahumura sha, humura. Njye ngiye kugenda rwose, mwe mugume hano inyuma y'igipangu, muraza ariko mbasifuye. Yes. Mahoro rwose. Wowe wibereye aha ngaha se? Nkora iki ko mba nyine narateguye wa? Twarateguye, ndi kubona byose ibikorwa warasetinze, nta bintu byinshi cyane bose. None se amakuru akugeneye? Amakuru ni meza nyine, mba ngira ngo usore twigane, si byiza se? Byiza. Buriya uganira n'ababosi umenya byinshi nyine, nawe ukaba nkabo. Turajya tuganira, wumva kimwe kuri kimwe, nta kibazo. None se nyine nubwo usanze nta kintu cyo kurya gihari? Oya, ibyo njye ntabwo nyinjye n'inzara. Sibyo? Noneho gahunda z'inzara se, ibyo ngibyo wapi. Ahubwo ngwino twitembere mwereke kino gipangu cyawe, gahunda z'akazi. Mbese ushaka kukigura nyine? Oya, nembereza ibyo turanabiganira, si amafaranga mugabo we. Nyine we. Yewe yewe, beneri ziba zarateguwe. Ntabwo cyo nta kibazo, nta mafaranga Amafaranga. None se kuri gusifura? Oya, ni ibisanzwe, nizo byinshi dukorera. Urabona iki gipangu hari? Igipangu ntaharebe kabisa. None bisaba gutegura nyine. Cyane cyane ko abantu heza aha ngaha rwose. Guterura amakara n'amatafari ese wazamuka? Oya, biriya nzabireka rwose, mva nkwisunge nkwisunge, nta n'ikibazo. Ahubwo ngwino dusubire kwicarira, ubwo narebye aho ndeba, nta n'ikibazo. Ntakora, ahubwo mbona nkenye n'umukozi wo kuzajya uza kuhakora. Ubwo ntiwaba umukozi ukajya unkorera? Burya ngo none se ibyo ufite we yagiye he bose? Aho undi ufite yagiye he? Buriya He? kubera akazi kenshi kaba hano, He? wehe najya mubarira mu gikari, wowe ugakora amasuku hano hose. He? Oya, nta ribi, ubwo we hasigaye wamuhamagara akaza tukagabana akazi, nta n'ikibazo. Akazi Ubwo ubwo buriya bisaba kwitonda, uba hari igihe naguha akazi utazi gukora utabanje umbwira ati nkora gutya. Njye nta kazi kabaho ntakora, yaba no gukoropa amatoilette ndetse byose. Njye nta kazi kabi kabaho. Urishuka neza, urizeye ku buryo akazi kose naguha wagakora? Nize amashuri ane ntasiba n'umunsi n'umwe. Aya ne? Bampaye bulletin, umva, bulletin twari abanyeshuri 49, nabaguha 48, hagira amanota 42. None se? Gusa uri kumva nari power. Ubu ngubu urabona uzajya ushobora kumfurira inkweto neza ewa? Nzaguhamagara ubundi uze utangire akazi ko biri. Akazi se kari byoroshye? Wapfa kuba wizeye umbwira ko. Amashuri ndayafite. We bose, ubundi ibisambo ubundi byashyitse hano. Ese nka foroma si ibintu turabivuga hirya? Ibisambo se ntabwo byazanye? Binzane hano. Kazane ka kantu. Kazanira ka kantu twakiza abashyitsi nk'aba ngaba ushaka. Urabona nkamwe ibibazo biba byabaye ni ibi, ninde wabazanye hano mu ni? Nta bibazo tuba dufite, ariko tuba tunashonje. Mushonje mwese, ushonje aca mu gikari akajya kurya cyangwa uca ari cyo mwishyurira, dufite ikibazo ntubibona se? Ese bose, ubu ngubu urabona koko twarebye, nitwirirwa kukubwira urajya kwirirwa utubaza ibintu byinshi, duhitamo kwigerera. Nyaruka. Kiri mwe bose. Mwereke uburyo tubigenza tubakire. Bose. Nyine. Watugiriye Barashonje. impuhwe. Bareka mwebwe nimuhumure. Nabonye aka ngaka ariko kari bubafashe rero. Bo mwese kuri tombaje mujye vuba. Hano hatagira na kimwe kirukanka. Uriruka. Ubundi bisambo nta kagofero wowe, nta n'urwana Gikora ntabwo kibamparira neza. Ubu usanga akagofero nakajyana nawe nzi n'akagofero uzajya nambara mwa. Ubwo ngubwo ahasigaye ubundi abantu nkamwe. Ubundi Ubundi nibyo wabohereje. Bose ntawatworohereje nta. Si mwavuze ko mushonje? Ngiye kubagaburira, sibyo? Gusa twaba dufite igihumbi, tukaba twaje kwiga. Kandi haragira ikintu Mupfe rero. Turabo. Ese mwatwica ko? Kubita ibi bisambo by'agapfura. Amba waka.